kimwe nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe twongeye guhurira kuri uru rubuga rutambuka ijambo ry'imana nk'umutsima w'ubugingo udutungira umubiri buri munsi ndetse ugatunga n'ubugingo bwacu reka dushime imana itanze amahirwe izina ryo rihabwa icyubahiro ni umwanya w'ibyigisho biyoroha akuze kwiga bibiliya ni umwanya w'ibyigisho bidufasha kumenya neza ijambo ry'imana kwiga bibiliya gusobanukirwa nayo ububasha buyirimo umumaro wayo reka dushime imana yatanze amahirwe ngo byita igitabo gisohoka gihugura ubwoko bwayo mbahaye ikaze rero umwe wadukurikiye tubashimira imana kubwo gukunda ijambo ryayo ntabwo muzagira igihombo kubwo kwita ku ijambo ry'imana mpaye n'ikaze tugiye gufatanya muri no byigisho Janvier Ntihanabayo ndetse na Leonard Havugimana Uwiteka abahe umugisha ndetse na Paul nawe guhaye ikaze tumaze igihe twiga ibyigisho biyobora kuri Bibiliya nkunda kuvuga uyu mutwe wabyo kubana na Kristo mu itanura ry'umuriro cyangwa kubana na Kristo mu itanura rihagije kuko nta tanura ry'amazi ribaho itanura uba ari umuriro itanura turimo kera kuba rigezemo itanura ariko no kino gitabo cyagishe ibindi banga yuko mu itanura dushobora kubamo turi kumwe na Yesu kubadukurikiye mumaze gusobanukirwa byinshi cyane ibyo mutasobanukiye mwarabajije twarabasubije nanubu turacyakomeje nyuma yo kureba icyiciro cye gikomeye cyo kurwana n'umwete icyiciro cyadusaba kugira uruhare rwacu natwe tugaragaza mu gushaka ubuntu bw'imana si uko hari icyo ntacyo twakora ngo tubone ubuntu bw'imana twitwa abantu b'imana ariko hari icyo dusabwa gufata icyemezo umwuka wera agaragaje ibyaha umwuka wera agaragaje icyiza ni twebwe dukwiye gutegeka icyo tugomba gutora nicyo Uwiteka yategetse Kayini ati ibyaha biri tugatugira ku rugi rw'umutima wawe niwe ugomba kubitegeka reka rero naraduhika tumuhe ikaze adushyira imbere y'imana twinjira ku ngingo ya kino cy'umweru ivuga ibyiringiro bigakuka data wa twese turagushima ni imana nziza kandi uhoraho ibihe byose ikirenze ibyo waduhaye kristo nk'imana nziza y'agakiza kugira ngo tubonere gukiranuka muri we kandi ntabwo wadusize amaze kurangiza igikorwa dusezeranye umwuka wera azishyira n'ijambo kugira ngo tubyumve turyige tubibwirize tubashe kuribwiriza mu buryo bwa mwuka muziranenge kandi ryumvikanishwe na mwuka muri twe ndetse n'abazaryumva mu izina rya yesu amen murakoze cyane nongeye kubaha ikaze mu izina rya yesu ibyiringiro bidakuka twakomeje tugira amagambo ibyiringiro ndetse bamwita n'abana babo ariko ugasanga rimwe ibyihano ugasanga umwana bamwise byiringiro bazi yuko nyine bari bamutezeho ibintu byinshi nyamara ugasanga bya byiringiro bipfuye ubusa ugasanga wa mwana bise byiringiro abaye ikirara gusa mutaye mwana anapfuye adakuze ikindi gihe ahubwo akaba ari wa mwana uzatesha umutwe w'ababyeyi bari bamuhaye izina ibyiringiro noneho kano kanya tugiye kureba ibyiringiro bidakuka bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni kuko urukundo rw'imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe niko Pawulo yavuze mu gitabo cy'Abaroma 5:5 bene ibyo byiringiro ibyo byiringiro bidakuka ni ibyo twavanye mu mana kuko urukundo rwawe twararumenye dufite ibyiringiro mu mana bitahungabana Uwiteka ugushikamishijeho umutima ntabwo azakorwa n'isoni ibyo byiringiro kwiringira imana ibyiringiro bidakuka ntawe kwiringiye uzakorwa n'isoni haba mu bibazo haba mu bigeragezo ni ibyiringiro bidakuka iyo turi mu rusengero rwuzuyemo abantu banezerewe biratworohera kuganira no kuririmba ibyerekeye ibyiringiro byacu ariko iyo tugezweho n'akaga gakomeye bya byiringiro bisa n'ibiyoyotse uko bigerageza gukomeza kutugota dutangira kwibaza uko ikintu cyose cy'umwihariko tukibaza uburyo imana ibibona iyo turi mu rusengero turirimba parisi irabwiriza tuzajya mu ijuru imana yavuze ngo ujye umunezero bari bose mu ijoro ariko tugeze muri bya bihe by'akaga bya kosiposi ibihe by'ingorane kongera kugira ibyiringiro biba bigoye cyane uyu wavuze gutya iby'intare ifatwa nk'iyo kugirirwa icyizere hari agatekerezo k'intare
abantu ingwe n'intare yari iri ahantu nabo barabaza ngo se iriya ntare umuntu yayigirira icyizere reka dusome mukumve neza avuga iby'intare ifatwa nk'iyo kugirira icyizere ngo umuntu umwe yashatse kujya kureba iyo ntare abaza niba iyo ntare itanga umutekano bamubwira ko idatanga umutekano ko ahubwo ari nziza ntabwo itanga umutekano ariko ni nziza ntabwo imana yasezeraniye abantu muri rusange yuko bazaho batuje ariko imana ni nzi no mu bibazo biri kumwe nabo nubwo baba badatuje ku ahantu hose imana ni nziza nubwo igihe cyose atari ko dusobanukirwa n'imana kandi igasa nk'aho ikora ibintu tutari twiteze ibyo ntibivuga ko itari mu ruhande rwacu bivuze ko tutayisobanukiwe byuzuye nyamara usanga turwana n'ibitekerezo kitwemeza kugira ngo tugire amahoro icyizere ibyiringiro imana igomba kumvikana kandi igakora ibyo twiteze mu bitekerezo byacu twumva ko igomba gutanga umutekano bityo ibyo bigatuma twishyira mu kaga ko gucika intege muri iki cyumweru tuzibanda kuri ibi bibazo by'ingenzi ni buryo cyo gusobanukirwa n'imico y'imana kwacu bidufasha gukomeza ku byiringiro byacu no mu gihe cy'ibigeragezo ntabwo kubana n'imana bivuze buri gihe guhora mu gihe cya peace cyangwa cy'umutekano ahubwo no mu gihe cy'akaga daniyeli umwana arize siko nyina ahita aterura yego iyo umwana arize siko bahita bamutera cyangwa bamuha ibyo bashaka ibyo mama ibyo ashaka hari igihe anarira akagira agaceceka cyangwa akavamo no gusinzira imana rero nayo iri aho ngaho isa nkaho ibyo tuba turimo ibikurikirana kandi hafi yatwo hari igihe tumuha ngo imana dushaka ibi ngibi katwetoya jean bien mwakire ku nyigo kuwa mbere witaga guha umugisha inyigo kuwa mbere murakoze cyane tugiye ku nyigo kuwa mbere tubwira ngo ishusho ngari muri make mu ibyo bintu byose ducamo muri uru rugendo turimo hari ibintu biza bikatugeraho ariko hari benshi hari ibintu bitugeraho tukagira ngo hari ni twe twenyine bigeraho cyangwa se biradukomere cyane bakwaga undi bavuga ngo abagabo iyo banyagira muri babiri uravuga ngo ni ngibatose cyane nyamara hari ikindi kintu gikomeye cyane tuba tugomba kureba kirenze kwitwa njyewe ko nubwo ari njye birimo guca ariko hari abandi babinyuzemo kandi byagiye bibakoraho kurusha wowe rero ni ibintu bitworohera cyane kuvuga ngo ngire ngo ibibazo rwose ngo nahari nabibona ngo ubusezi bwanjye nawe nsomera Habakuki igice cya mbere umurongo wa mbere ugeze wa kane ahanura ibyago bizaterwa ku Bakaludaya ibihanurwa n'umuhanuzi Habakuki yeretswe uwiteka we nzatakutanya umvangeze ryari ngutakira iby'urugomo ruriho ntubikize ni iki gituma unyereka gukiranirwa ukareba iby'ubugoryi kuko kurimbuka n'urugomo biri imbere yanjye kandi hari n'intonganya hadutse n'umuvurungano nicyo gituma amategeko acogora kandi mu nkiko nta rubanza rutunganye rugihinguka kuko inkozi z'ibibi zigose abakiranutsi nicyo gituma imanza zitabera zigoramye yego Habakuki yari ababajwe cyane n'ubwoko bw'abayisiraheli aricara aravuga ati reka nsenge imana ni ukuri ibintu bakora ntabwo ari byo barashayishije hari urugomo rukabije mbese ubwoko bwawe buzageza ryari bwari bwarajyanyeho umunyago n'abakarudaya bumerewe nabi arasenga cyane ariko igitangaje ikintu imana yaba yamushubije ushobora kwibaza ngo ahari imana yababwiye Habakuki umuhungu wanjye umugaragu wanjye nibyo kuko ndabibona wagiye kure ibintu bimeze nabi burimo kubabazwa none reka nze mbanuke bwangu ntimusubize musubize ntabwo uko byagenze ahubwo imana yamusezeranyije ko ahubwo nubwo bimeze gutyo ahubwo hagiye kubaho ibindi bintu bibi kurusha bya bindi ntabwo yamusezeranye amahoro kandi yaratakamye apfukamye se n'imana amubwira ayibwira ariko imana ntabwo yari umuhumuriza ati Habakuki rwose ndaje mwere ahubwo yamubwiye ko hari ibintu bikomeye cyane bigiye gute bigiye gukurikiraho nk'uko tubona n'ubundi Habakuki rimwe gatanu bya cumi na rimwe abasore bari barajyanyweho mu bunyage n'abashuri ariko imana isezerana ko hari
ikirushaho kuba kibi kigiye kuza abanyababuloni bari bagiye gutera abayuda bakabagira abanyagano umuhanuzi wa kuki yongera gutakambira ku murongo wa 12 kugera 12 arongera atakamba ariko na ibiryo kumuhumuriza ahubwo Imana hari ibindi hari ikindi kintu hawa kuki we ibyo wibivuga dore wowe ingoma z'abakarudayo wowe ziraje zirabanyaga sizi niba twasoma ariko Yari kigagara nuko aba kukeremare ibintu birimo bikorwa akabaza none ibintu ko kuba kugiteka mu buhe buryo ko rubwo kugiteka toranyizwe none ubuje n'umwe ati ngiye kwari kindi kintu muzakireba mutere ukuntu munzi muze ni igishyashye ntabwo muze ntabwo icyanjye ntabwo muzabwa ngo iki kintu gitutse ku mana muzabwa ko hari giturutse erega rero ndakwivuga ni gute dukunda kubyoza ni gute Imana yemera ko umubyeyi yapfusha Imana ni gute yemera ko mu rwabo amariro ahubwo amariro yavaho nunda gahita apfana ni gute Imana ishobora kwemera ko igihugu kibamo intambara ikabyemera Imana ifite mu biganza rero byabaye mu Rwanda 94 rero byabaye ku isi yose mu 1995 mu ntambara gare y'isi rero byabaye ibi bimaze n'isi muri Ukraine birebe Imana yemera ko bimwe ngiye gukora ikintu nubwo muzaba musitaye n'umugome n'ubwite ntabwo muza Imana ngiye yemera ko ibyo bintu bishobora kuba byaba yarakomeje aratitiriza abakuki ariko Imana imuha isezerano yamuha isezerano ryo kurimbuka kwane kwa Babuloni dusomere habakuki kabiri mu murongo umwe wa kabiri wa gatatu habakuki kabiri mu murongo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira kandi nzarangaguza ndebaho ari numva icyo ambwira nuko nzasubiza kubw'icyo namuganyiye maze Uwiteka aransubiza ati andika ubyerekane ubigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomye byihutire kuko ibyerekanwe bifite igihe byategetswe ntibizatinda kugira kukigeraho kandi ntibizabeshya naho byatinda ubitegereze kuko kuza ko bizaza Imana rero ntabwo yagiye kure ahubwo yahise imusezerana isezerano itagiye kubaho kanya ahubwo rizaba mu gihe kizaza arangije Imana imwereka ko hazabaho kurimbuka kw'abanyabuloni noneho tukonye turebe mu isezerano rishya abaheburayo bongeye babigarukaho bagaruka kuko kurimbuka kwa Babuloni mu gice cya 37 wongera kugaruka kw'iki Habakuki yavuzeho mu gitabo cya Habakuki igice cya 23 birenguriza gusohora kw'ahazaza kw'iri sezerano bikozwe na Mesiya Imana yeretse Habakuki ko abanyabuloni bazarimbuka ariko noneho Pawulo arongera abivugaho yerekana noneho ko hagiye kuzaba noneho kurimbuka kwa Babuloni noneho ari Mesiya noneho ugiye kubikora nawe nk'uko isezerano ryo kurimbuka kwa Babuloni rya kera ryasohoye niko twizera ko Babuloni ikomeye igiye kurimbuka ntafite ntakabuza nk'uko tubona mu byahishuwe 18:2 tuhadusomera umurongo umwe byahishuwe 18 umurongo wa kabiri akubwira ngo ararangurura ijwi rirenga ati iraguye Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa Babuloni ni ukuvuga ngo nk'uko Babuloni ya mbere yahindutse reka mbabwire nakabuza ko niyi Babuloni no kuvuga ngo ndayishyura 18:2 nayo no kugira gute no kurimbukiza gute jambi hano turimo tureba ishusho ngari ni ishusho ngari iteye mu buryo buri literali igaragara mu buryo buri aho ngaho ahubwo ni ishusho ngari mu bitekerezo byacu byo kwibaza ibintu biriho biri kuva hehe kuki hariho uburwayi kuki hariho intambara kuki dupfusha kuki dusonza kuki hari ibintu dusonza ntitubibone kandi Imana ishobora kubiduha ibi bintu Babuloni yarabifashe Satani yarabifashe mu ntoki arabitubuza Imana yabyemera ariko nk'uko
twabonye mu itangiriro Aburahamu yahawe isezerano kubw'icyo wakoze ubwoko buzagenda bujye kuba abanyagano hehe muri Egypt imyaka 100 cyangwa abo bantu bazabanyaga bazabagira nabi nyuma yo kubagira nabi nanjye nzabacira mu iteka nubwo utari umaze namusohora ariko umuntu usohoza amasezerano umuntu w'Imana babara ikiremwa muntu kibabara uyu muntu nawe azabizira nyuma ya byose nawe azahanwa haba kuki rero tumusohoza tumuvaho yarangiye asenga isengesho no atavuga ko ari ibintu giye ahubwo ari ibintu bizagira nubwo byagenda gute nubwo amashyi ashyira mu biraro nubwo ihaze ibitera byinshi cyane ariko izina y'Imana uzabura uri Imana yawe reka twakiriye nari kuwa kabiri ni kuwa kabiri reka tumwakire nawe murakoze jambiye reka nari akunze duhurize kuwa kabiri uwo data batwese ari we tumaze kubona ishusho ngari Imana yatubwiye ati reka da utwo tuntu muri muri dutoya ngiye kubereka ishusho ngari noneho ibyo murimo kwibaza yego igiye kuza noneho haba kuki reka namwe bantu mutuye kuri iyi si ibyo murimo kwibaza ubu ngubu ngo bizagenda gute kuko Imana igiye kutwereka ishusho ngari noneho yawe noneho hano ngo iki Imana uwo data watwese ari we hano hari umwanditsi wanditse ati witwa Oswaldi Chemba yaranditse ati mbese wigeze ubaza Imana icyo ugiye gukora ntizigere ikikubwira Imana ntikubwira icyo ugiye gukora iguhishurira iyo ari yo mbese wigeze ubaza icyo Imana igiye gukora ntabwo Imana izakubwira ngo gikore ahubwo Imana izaguhishurira icyo iyo ari izakwisobanurira izakubwira ko ari Imana izakubwira ko Imana hano batubwira ngo ni icyo utekereza kuri icyo Swaridi yashakaga kuvuga rero ngo ibyemezo dufata akaga duhura nako kaba ari no mu buryo bw'iby'umwuka cyangwa se mu buryo busanzwe ibyemezo dufata Imana isa nkaho yibereye hariya yiceceke ndaye isa nkaho ariyo yiceceke kandi bikurikirana bifite n'ibisubizo byabo aha niho ikintu Swaridi ashaka kutwereka hari n'iyo ngingo ishaka kutwereka icyo Imana icyo ari cyo Imana yashyizeho ubwami bwose bwo ku isi irabukurikirana n'umuntu wese iramukurikirana hano batubwira ngo hanyuma bigeze kuri Yobu hano batwerekana n'igitekerezo cya Yobu Yobu urabona igitekerezo cya Yobu ni igitekerezo dukomeza gusoma dusoma cyane ariko hano Yobu byageze mu gice cya 38 cya 39 mbere gato Imana Yobu ashaka kugira ngo abaze Imana yigire ishyanduza ariko Imana ibintu birimo kumbaho bimeze bitamubaza ibibazo byinshi Imana imubaza ibibazo 31 igice cya 34 cya 39 noneho Yobu ageze mu gice cya 40 noneho navuga tumva umurongo wa 54 ati noneho nisenceceka ndacecetse ndumiwe ndacecetse sinzongera kugira ikintu mubaza sinzongera kugira ikintu mvuga noneho icyo Imana icyo ari cyo Imana yeretse Yobu gukomera kwayo ntabwo yigeze mubwira ngo yigeze yamweretse gukomera kwayo mwereka ibyo yashyizeho ku isi uburyo budafite mu buryo ubwenge bw'umuntu butabasha kubigira kubikontorora icyo nshobora kuvugaho nde n'isi wari uhari mbese wabasha kugera imfuruka zigize isi mbese wabasha kuyishima ukabasha kuyisha ahantu ukongera ukawugarura ibi bintu iyo yageza imana ntizigere igira ikibazo na kimwe isubiza kibaza ngo kuki mu bibazo byose byabajijwe n'inshuti za Yobu ahubwo Imana yatanze ishusho y'ubuhangange butagereranywa bwayo nk'uko bwahishuriye mu murimo yayo itangaje y'irema nyuma y'ibi nta gushidikanya na Yobu yari akeneye ikindi gisubizo kwifuza ubusobanuro kwakingirijwe n'ishusho y'ikirenga yerekana ubushobozi ndengakamere bw'Imana iyi rero ni inkuru ihishura amayobera natangaje ibyiringiro byo gukomezwa bishobora kutugezaho bishobora kutugeraho biturutse kumenya ko tuzi bike cyane mu bwenge bwacu tugerageza gushaka kumenya ari ibintu byose kugira ngo tubone umutekano w'ibyadukomeza ariko byanze kuza iyo nubwo tumeze kubishakashaka tugeraho tugacika intege sibyo hano rero ishusho y'Imana iraje mu gukomera kwayo iraje mu cyubahiro cyayo itwereke noneho ko ibyo turimo kubatekereza ibyo turimo kwibaza y'ubwayo ifite ibisubizo birenze ibyacu murakoze cyane Imana ibamugisha reka tunafatanye kuri iyi ngingo n'ubundi yo gatatu ngira ngo biroroha cyane data wa twese ari kumwe natwe hari ijambo Emmanuel
ni mwe mu nabuze mazina namwe mazina iyo ya Yesu mwe ni sana Imana ni kumwe na kuko njewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kwiburyo nkubwire nti witinya ndagutabaye kuko njye Uwiteka ni njuza gufata ukuboko mwe ngo witinya ndagutabaye sinzi ababaye ku mazi kubiyaga ko iri kwigisha umuntu koga iri kwigisha umuntu koga uramufata harahana amazi abari maremare cyane ugiye umutwaye wamera ku mugongo cyangwa ukamutwara ku biganza mwagera muri ya mazi uramurekura wowe ukajya kure ya kure hamwe hari amazi menshi umuntu agasigara arwana n'amazi imbere amazi make ni wowe uri mu mazi menshi cyane kugira ngo aje kunanirwa aramutse ananiwe uze kumutabara uvuye muri ya mazi menshi ntabwo ujya inyuma ye uri kwinjira ngo ujya imbere niba umuhengereye hano uramukira we ahegereye umucanga none uyu muntu we arwana n'amazi akajya akaba ati wa muntu w'umugome yagiye akaba ngo bandoshye nyamara uwamuroshye we we yagiye kure cyane wamuroshye we ari muhengere so imana nayo yemera ko igihe kimwe ariko iyo umuntu amaze kumenya ko nibwo amenye wa muntu avuga ko yamuroshye icyo yamukoreye kuko yamutoje amazi mu muco w'amazi niko n'igare baryigisha umuntu imana nayo ishaka ko twiga tukayisobanukirwa iyo ari yo n'impamvu yayo data twese ari kumwe natwe muri ya mazi umuntu umwe yigeze kuba kuvuga ati iyi imana iyi isa nk'iri kure hari igihe tubona ko imana iri kure yacu cyane ikibazo ni iki ninde uba wagiye iyo tubonye ko imana iri kure ese ni imana iba yagiye niba tuba twagiye hagati yacu n'indi uba uri kure hagati y'imana nawe iyo tubona se nk'idahari nitwe tuba twagiye kuko imana yo ntahijya ibe aho zicaye ni Emmanuel ni Emmanuel ibi twebwe tuba twagiye ubwo nubona uri imana yakugiye kujya umenya ikintu cyabaye ni wowe ni impamvu iri yanjye abisiteri igihe bemerewe igihugu cya Egiputa hari ikintu cyabaye bari mu bunyage bijya bimwe ngo batekereze ko imana iri kumwe na bijya bimwe ngo batekereze ko imana iri kumwe n'abisirayeli mu bunyage bwe ukubitwa bya bite ariko se imana iri kumwe nabo yari kumwe nabo ibataka imana yabumvishe ese ibihugu birimo intambara abantu bari gupfa imana ibihari ibiri kubireba ariko icyo ribona yavuze dukwiye gusobanukirwa n'impamvu z'ibintu biba byose biba mu rukundo rw'imana kuko muri yo nta bugome bubamo muri Yesaya 41 ku murongo wa 8 hari amagambo nshaka dusoma ariko wowe Isirayeli mugaragu wanjye Yakobo natoranyije rubyaro rwa Aburahamu inshuti yanjye wowe nahamagaye nkakukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo nkakubwira nti uri umugaragu wanjye naragutoranyije sinaguciye ntutinye kuko ndi kumwe nawe ntukihebe kuko ndi Imana yawe nzajya gukomeza ariko ko nzajya gutabara kandi nzajya nkuramiza uwo kwanjye ku iburyo ariko gukuramira ariko gukenwa kwanjye dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka abakugisha impaka uzabashaka kubabura kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho kuko njye Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo nkubwire ntiwitinye ndagutabaye witinye Yakobo wa munya warobotowe nawe bagabo b'Abisirayeli ni njye uzabatabara ni ku Uwiteka avuga kandi ni kubera Isirayeli umucunguzi wawe dore nzakugira umuhuzo mushya w'ubugi ufite amenyo uzahura imisozi ukayimenagura n'udusozi ukaduhindura ibishimo Uwiteka ntutanga isezerano witinya ntabwo neze kukuva iruhande ndetse kwinjiye imbere muri Yesaya 43 yaravuze ngo n'umucano mu mazi nzaba ndi kumwe namwe muzaca munsi mbabeshye mugomba kumenya koga ariko nzaba ndi kumwe na niyo mucara mu muriro naho tuzabana dukwiye kumenya ko turi mu byago bitandukanye byaba iby'umuntu bwite cye byaba iby'igihugu ubu se muri korona virusi imana yari hari naho hariya buriya
Nabwo Imana yari ha? Imana ni kangwa nibihe ni kwanga ni ndwara. Nubwo atari yiza ni ngorane ariko iri kumwe n'ubwoko bwayo igihe cyose umwana ashobora ikintu akora. Dukwiye kwiringira urukundo rw'Imana tukavuga ngo Mana nzikuha ariko kandi kumwe nanjye ukuboko reka tugendane. Ndetse reka mfitanye n'ingingo yo kuwa kane ivuga ngo imigambi data twese dufitiye. Kubana natwe ntacyo byamara nta mugambi dufitiye. Burya hari ukuntu ucana n'umuntu kanagiye kumarira. Ubwo bose kumwe n'umuntu kanana kubana nawe ntawe nta mumaro. No, kubana kwacu n'Imana, Imana ibi bitumariye iki? Ni iyihe migambi dufitiye? Umuntu umwe akenera ibyiringiro, umuntu wese muri rusange akenera ibyiringiro. Turi mu isi aho umuntu wese akeneye ibyiringiro, ni yo mpamvu dukora cyane abandi tukiga, twamara kuyarangiza tukumva bivuga bati akwe. Noneho arangejeje. Ufite ushaka igishoro akabona mu gushinga iduka ati noneho byihuse. Mbega dukeneye ahantu tuhukira kuba dufite ibyiringiro dutuje. Reka icyo ngicyo cyumve neza. Adamu akiri muri wa Edeni ntabwo yari akeneye ibyiringiro. Mbese ibyiringiro abikeneye kandi Imana iri kumwe nawe. Kandi muri we nta gishyika nta kidodo cy'umunyabyaha. Ariko amaze gusohoka muri wa Edeni yari akeneye ibyiringiro. Uko ibyiringiro byatakariye mu murima wa Edeni. Sinzi. Koko ibyiringiro ntabwo mu murima wa Edeni yari akeneye ibyiringiro sora. Yego. Ntabwo yari akeneye ibyiringiro. Kuko ibyiringiro ntabwo yari abikeneye ko nta kaga. Yari ari mu burinzi bw'Imana. Yego. Yari uw'Imana. Yari uw'Imana. Hari ibintu bikunda kuba. Reka mbibibutse gatoya wenda. Uzakumva ukumva abantu baryamye. Abana batoya. Dore isinziriye. Wumve jambo yakubise umugore. Niko mwakibutse gukinga jambere ya kuri tumwe muraza kujya jambere mwibutse gukinga ariko abantu barasinze abantu bazi ko ababyeyi babo bahari bazi ko bayakinga batakinga bari mu bushake bw'ababyeyi babo mu bushake bw'ababyeyi babo so sinzi rero mubwize aduha agatekerezo k'ibyabaye ku imvura yari kugwa ukuntu abana cyagiye imvura yari kugwa imirabyo ikubita inkuba zikubita urubura ruza abana bose bajya mu madirishya kure bakajya kureba none ababyeyi babo babaza ngo ngumve ku madirishya mu gihugu cye abana nta kintu bafite bo baba bazi ko ari mu biganza by'imana nicyo nubona rero niba uvuga turi mu biganza by'imana kandi ufite ibyiringiro nyamara umuntu wese arakora nshobora kuvuga hano gato ya mutari mwajya kureba waba umuyizi cyangwa utabizi uri mu biganza by'imana bivugiye iki nubwo hari igihe kimwe nigeze kubaho mbaho njya kuryama nibagira gukinga rwose ndabyibagira mu gitondo mbyutse nsanga rwose ntabwo nakinze ndibaza se ni iki cyanginze kandi mbere narahindiraga ngashyiramo ibyuma ngashyiramo iki ariko nawe nagize ute nubwo twaba tubizi nubwo waba umizi cyangwa utari imana iba ihari kugira ute iba ihari umugambi data twese dufitiye umuntu wese akenera ibyiringiro ariko se biboneka hehe kuri bamwe ibyiringiro babishakira mu kumwenyura kw'inshuti yari kumwe n'inshuti ye akumva rwose ibyiringiro atirisite noneho hano byibuze noneho ku bandi ibyiringiro abishakira mu mafaranga cyangwa mu ngo nziza akubaka igipangu nkayifunga amafaranga akaba ari umusekirite hanze nyamara bisi ibyiringiro ntibiboneke nababwiye ibyo bintu byabaye hari itorero nagiye nsura bari nagiye guhamagarwaho mu gihe kuvuga ubutumwa ahantu nakiriwe ntabwo ndabona inzu imeze nk'iyo ngiyo bagiye kunyakira ahantu binjiye mu nzu ubwoba buranyica ntekereza ko nigiye kwa perezida ibyo byari byoroshye noneho icyumba cyo kujya kuryama nasanze hari matera nakicaraho nta gitanda iri kuba cyonyine nakicara amaguru yanjye ntakore hasi kenshi kuri matera gusa noneho ntabwo nabonye muri iyo nzu nabibwiye n'uwo mukuru w'icyo wese bose ntabwo naboneye amahoro sinzi n'ikintu cyanunguye n'ibyo nagiye kuryama saa munani mbyutse ngo ntegure icyigisho ntibuze kubwira saa tanu ugomba kwicara ku gihe cyangwa gutunganya nsanga rwa rugina rwiza rukinguye nsanga rwikinze ngiye kurukingura nsanga nta gukingura hari n'ikintu cyanunguye muri amasaha saa munani uko nabyutse ndimo ndagaguza wa muntu nabonye wubatse iyo nzu nawe yari yicaye arimo ari kundeba ntiwubatse inzu ngo azaze ukagira ibyiringiro noneho usanga icyangombwa ko ari kundeba nagiye kumva numva arajyamwe ngo ese kutaryamye harya ngo ubwo yari yaryamye bivuze ibingibi uburyo icyo abantu bashakira ibyiringiro mu mafaranga no mu mazu nyamara mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umuhanuzi yandikira abantu bari baratatanye iby'ibyiringiro igihe bari mu bunyage
twicara ku migezi y'i Babuloni tukara twibutse i Siyoni. Ariko nubwo bari bakutse imitima, Yeremiya yaberetse impamvu badakwiriye gutakaza ibyiringiro. Reka muri iyi mirongo dusangamo amasoko atatu y'ingenzi y'ibyiringiro dukwiriye. Reka dusome isomo dusoza ingingo riri muri Yeremiya. Twumve ngo bacaga ku mutima warakutse. Hari abashaka ibyiringiro amafaranga, ariko nawe gatebera isomo ryo muri Yeremiya 29. Ariko wenda atari hasi ngeni harehare cyane. Uwiteka arabwiye ngo mwitekereza ko mwagiye mu bunyage ku mpamvu z'imanuka. Muhari ahantu muzaba ari igihe kirekire, ni mwubake y'amazu, umubyare, umukore mu mishinga, mugire gute kandi igihugu mugisabire umutekano. Niyo mugisabire umutekano w'amahoro, nanjye muzamahoro. Icyo Uwiteka avuga si aho turi. Nkuko twabonye yanari, twabonye mu yanari. Yanari ni nziza, nubwo idatanga umutekano ariko ni nziza. Hano none hari ikintu Yeremiya yavugaga, yandikira urwandiko abantu bari bari Babuloni, arababwira ati nimwiyubakire mu bihe byawe. Ariko Uwiteka aravuga ati imigambi Imana ifite, imigambi ya Data wa twese, nyuma y'imyaka 70 nzabagenderera. Nzabagenderera kuko isezerano rya Mesiya uko bagombaga kuza. Iryo sezerano nyuma y'ibarangiza yaretse imyaka 70 babuza kugendererwa, kandi ibyo kugendererwa Daniyeli nawe yari muri abo bantu. Niyo mpamvu igice cya 9 cya Daniyeli gitangira asenga cyane, yifu asenga asengera ubwoko bwe, Imana ikabagendera bere ku murongo 20 kugera ku murongo 24 ibabwira ko bagiye gutaha bakajya mu gihugu cyabo. Imana izabagenderera, mugire ibyiringiro. Uyu mugambi muvuze wowe wabiseri, ariko umugambi wacu Imana umuzi. Nubwo turi mu bihe bigoye by'intambara bitubabaza, twubake tuzi Imana izagaruka. Mukore imishinga, ariko mwibuke ko igihe kizagera abubaka mubake, abacuruza mucuruze, abiga mwige. Imyaka 70 yarasezeranwe, igihe gihagije ngo ngende ku isi cyo kuba twakora buri kimwe cyose twite ku bwami bw'Imana. Igihe kizajya utari iwacu ahataba kubabara, ahataba n'umugambi w'Imana. Reka nakerewe nari ku ngingo wa 5 twegera ku musozo. Reka tureba isomo kiratubwira ngo hano ratubwira ngo ingingo iravuga ngo igihano cya Data wa twese. Igihano cya data wa twese. Yego. Aranditse ngo kandi mwibagiwe kwa guhugura ko kandi mwibagiwe kwa guhugura kwa babana ngo mwana wanjye ntugasuzugure igihano Uwiteka ahana, kandi ntugwisari nagucyaha, kuko uwo Uwiteka akunze ari we ahana kandi akubitira iboko abo yemera ko bose ari abana be. Nimwihanganiye ibihano, nimwihanganiye ibihano mwamuga mugaragaje ko muri abana b'Imana. Mbese ni mwana ki udahanwa na se? Ariko niba mudahanwa nk'abandi bose, noneho mwamuri ibyarwa mutari abana nyakuri? Ko dufite ba Data batubyara ku mubiri bakaduhana natwe tukabubaha, ntidukwiriye kurushaho cyane kugambikira se imyuka tugahoraho? Kuko ba bandi baduhanaga iminsi mike nk'aho byari bibabereye byiza, nawo aduhanira kugira ngo bitubere byiza dusangire kwera kwe. Nta gihano kinezeza ugihanwa, ahubwo kimutera umubabaro. Ariko rero hanyuma kera imbuto zo gukiranuka zihesha amahoro abamenyerejwe nacyo. Nuko mumaranisha amaboko atendebutse, mugorore amavi aremaye, ku murongo wa 13, kandi muharurire ibirenge byanyu inzira zigororotse, kugira ngo ikirenge gicumbagira kidakuka rwose ahubwo gikire. Amen. Hano igihano Uwiteka Data wa twese. Mbese umwanditsi yabanga ni mu buhe buryo butugereranyiriza dusanga muri iyi mirongo, mu buryo ubwo ari ubutumwa bugendanye n'ibyo turimo kwiga muri iki gihembwe? Hari igihano ku gihanwa, ariko hari umusaruro uva mu gihanwa, hari umunezero uva mu gihanwa, hari insinzi yo mu gihanwa, hari umugambi kuhanwa, hari n'umugambi kuhana, kandi byose bibyerebereye inyungu uhanwa, kugira ngo
agaragarizwe ko yitaweho cyane ariko baragutwereka nk'igihano nk'umuntu ukunzwe cyane sibyo urabona ko umwana bakubita cyane bavuga ati baramwanga ariko twebwe igihano hano kiragatwereka ko imana data twese dukunze cyane idukurikirana kugira ngo itugarure mu murongo wayo ni ikimenyetso cyo kudukunda mbese muri rusange ntabwo yifuza ko tutoba mu bya mwuka cyangwa tukubaho imibereho idahesha imana icyubahiro ahubwo bigaragaza ko duhanwa tukagaruka kandi tukagaragazwa ko dukunzwe cyane kuko twahanwe nyuma yaho natwe bikatunezeza twavuga koko data twese yarakoze ubwo yatugaragara cya gihe nubwo byatunyuzeho bikadusharira ariko byabyaye umusaruro mwiza hano rero barimo kutubwira bati mu rwandiko rwa mbere rwa Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cyaho cya 11 Pawulo yerekanye abagabo n'abagore hariya bagaragaje kwizera kwizera niko kwatumye Aburahamu kwizera niko kwatumye ariko ageze hano mu gice cya 12 ibintu byarahindutse hagaragaje noneho abantu bagiye guhanwa abantu bagiye kujya mu kaga abantu bagiye kujya mu bibazo sibyo ariko abantu bagiye kujya mu bibazo ni nababaye n'ubundi bakunzwe mu gice cya 11 bagaragaza kwizera niwe Imana ikurikirana n'ubundi kugira ngo kwa kwizera kwabo kudatakara ahubwo ibanyuze muri cya gihano nk'abana bakunzwe bagaruke kuri data wa twese bashimye Imana ati twari twatoranye none turagarutse kubera ko udukundo twitaho reba nareka mvuga kazwe tuya cyane hano sinzi hari sisitemu yo mu burezi nakunze kubibwira abana bo mu burezi ukubita umwana biravuna ukubita umwana avuga ngo fata igiti abana bato bumva ko umwana akubita aba kwishimisha aho gufata imbara igituba kubita umwana biravuna iyo ubonye umwana ugiye guhana nta kintu n'umumarira ntabwo wamutaho umwanya umwana ugiye gukubita ubonye nta kintu n'umumarira n'umwana w'umwana nta kintu umufasha ntabwo wamutaho umwanya ariko wa mwana ubona ko n'umukubita umunyafu ari kintu n'umumarira ni wo ukozaho rero ni abantu bari kubigerageza mvuze gutya kugira ngo mwumve ko niba hari kondisiyo muri mitaboroheye muri mu gihe cy'imibabaro ni ukuri nuko Imana ubona ko muri abo agaciro reka banyuze uwo munyafu muravamo mutunganye kuko hari abanyeshuri benshi baza bati mwari waje kubise basi tukagira icyo twumva tukumva ibi bintu neza noneho mwebwe yabareba bite kuko biramwe mamenya abana yabareba ukabona kwa kutari gupfusha umwanya ubusa ni ugupfusha umwanya ubusa ntabwo akubita niba agirana abahari bose ukabona ariko uwo mwari mwemera gukubita abona ko hari ikintu byamumarira so niba rero hari akanyafu nari ducishaho rwose reka twishimire mu mwami dushimire imana yuko nyuma y'uyu munyafu ibyo dushakaho byanze bikunze turabimenya neza ko badahita badukubise na ba mama kandi bakaba baradusize uyu munsi ni gute imana nayo nyiri umugingo kudukubita ntakakira jambere reka nakire jambere gisoza tadusoba n'amagambo mato asoza tubwira ngo yego mu byo abantu bose bagiramo hajya habaho ibihe byo kubura ibyo bari biteze no gucika intege gukomeye rwose iyo aba ari iminsi imoro kandi biba bikomeye cyane kwizera ko imana ikita ku bana bayo bari ku isi aba ari ibihe by'akaga kibasiye ubugingo kugeza ubwo bisa nk'aho gupfa biruta birute bitabagwaho rwose icyo gihe niho abantu benshi bareka kwiringira imana maze bakabahatwa no gushidikanya bagafatwa n'ingoyi yo kutizera yaba muri ibyo bihe twabasha kurebesha amaso y'umwuka maze tukamenya ubusobanuro bw'ubuntu bw'imana twabona abamarayika baharanira kudukiza kwirwanira bakora uko bashoboye kose kugira ngo bashinge ibirenge byacu ku rufatiro rushikamye kurusha imisozi y'iteka ryose kandi ukwizera gushya n'ubugingo bushya byakongera kubabamo rwose ijambo ry'amagambo arakomeye arakomeye cyane urabona imana yaduhaye abayedi b'ubuntu abayedi b'ubuntu b'abamarayika badukorera igitondo n'ikigoroba ijoro n'amanywa Yakobo igihe yari ahunze Esawu yageze i Beteli abona urwego abamarayika bamanuka bazamuka agarutse nanone kuri cya gihe i Beteli nanone ahura na marayika noneho baragira gute barakirana
urabona iyi numurongo imana yashyizeho ko kugira ngo idufashe mu by'agakiza no gukomera mu byiringiro by'agakiza hanyuma dukomerere muri ibi byiringiro bidakuka ariko disi yaba twabimenyaga aya magambo abantu tegeze njye nyamuna kuvuga ibintu bikomeye cyane byo kugeraho umuntu yiyahura ubuzima yiyahura njye niyaba narayimfuye wenda byandutira kuba kubaho bihutira ngo upfa bihutira kubaho iyo ngize ngo ibyiringiro byayoyotse satani yawe kwibasiye hanyuma hakwereka ko nta kindi kintu gihari ariko iyo twari dufite amaso y'umwuka kugira ngo turebe abayika batuzengutse badukorera imana ku munsi agufata ikirenge kugira ngo udasitara imanuka igenda gute idushyiza twavuga ati mana urakomeye hanyuma tukongera tubagira ibyiringiro twasubiza n'iyi jambo murakoze nta kindi narenzaho aya magambo nayasinyekeneye aya magambo rirambo yasorejeho nayasinyekeneye none biganaho n'umuntu tuyasoma kuko tumwe n'umuntu tuyasomana dushimira imana yohereje amagambo adusenga imana urakoze data mwiza izina ryawe rihabwa icyubahiro uru rukundo rukomeye cyane uri imana nziza ubana natwe igihe cyose iyo twigisha koga cyangwa gukora biratugora bikatubabaza iyo urimo udutegura kuba izahabu nyayo turaribwa cyane tukababara ariko muri kino cyigisho twabonye yuko uri kumwe natwe kandi twifuza icyiza ngiye kwizera urukundo rwawe no mu gihe nta mutekano dufite tubabaye twizere ko basuye mwiza dusengeye abana bawe bakurikiye kino cyigisho ngo ubuntu bwawe burusheho gukurira muri bo imbaraga yawe ikiza umunyabyaha iburize umunyabyaha wese amahoro mu byo arimo ahubwo imuhindure aze akwegere mu bane data tumanitse amaboko yacu nk'ikimenyetso cy'uko ntabwo dushoboye ngo turwanire mu izina rya Yesu amen.